ndangiye mbifuriza ibihe byiza kandi mbaha ikaze mu kiganiro iwe mube hamwe n'abacu abanyarwanda bakunda gutarama abandi tukakunda kuganira mu kuginama birubaka ikindi kandi ugira amahirwe agira uwo baganira yakubirwa kabiri akagira umwumva abanyamahanga baravuga ngo mbwira aho mubana cyangwa se aho mugendana nzakubwira uwo uri we ariko abanyarwanda tukavuga ngo ingendo y'undi iravuna izo nzira zose iyo ugamije kubaka ushobora kugira amahirwe izo nzira zose zikakubera ikiraro cy'ubuzima mu kiganiro iwe mube hamwe n'abacu umushyitsi w'icyumweru yaranyemereye aranyakira tuganira byinshi ariko ahitamo iby'ingenzi uwo mushyitsi ni muntu ki ndabaha ikaze ndabaramukije mu kiganiro iwe mube hamwe n'abacu dufite rero saa moya n'iminota 19 ku isaha ya Copenhague mu Rwanda ubwo ni saa 2:20 muri Australia sinzi uko bimeze amasaha muratubwira namwe chondo uraho neza masha karibu uyu munsi rero abatumirwa mu kiganiro iwe mube hamwe n'abacu ni abajene ni urubyiruko ikiganiro dutangire kuri uyu munsi ni ikiganiro kizagira ibice bibiri kuko ku wa gatandatu utaha nabwo mfite abatumirwa ariko abakobwa bari n'abategarugori uyu munsi natumiye abahungu cyangwa se abasore kugira ngo tuganire ku birebana n'ubuhanzi mu Rwanda ariko by'umwihariko inzitizi urubyiruko rw'abahungu bahura narwo mu buhanzi no mu guhimba cyangwa se kujya mu nganzo ku wa gatandatu utaha nzandi kumwe n'abari n'abategarugori ariko cyane cyane abakobwa bakiri batoya harimo nyine abatoya mu myaka bitavuze ko batemere gushaka donc bashatse harimo uwitwa maramuzi witwa Agnes cyangwa se Media bakunda kumwita Mama Rupesu akaba ari umukinnyikazi wa filime mu runana akaba ni umwarimu kazi akaba n'ibindi so hari n'abandi ngo nzagira mbabwira ariko uyu munsi rero turi kumwe kandi n'umwe mu bakinnyi cyangwa se navuga ari tukaba comédien ariko ni n'abacteur cyangwa se actor akaba ari umwe mu jeune nawe cyane mwana muto witwa Twahirwa Ravanelli muzi nawe muri comédie ze nyinshi cyane kuri YouTube cyangwa se kuri Instagram n'ahandi utuvideo twe muratubona Hove. Ya ndaho ndashima Imana. Ni meza cyane mwebwe. Turashima Imana ndakubwira ngo ikaze mu kiganiro iwe mube hamwe n'abacu. Ubu turi kwakire iwawe mu rugo kandi uri kumwe natwe abawe nguhaye ikaze mu kiganiro. Ya nayo nishimiye kuba hano nabonye abantu bari hano bari gukoresha igifaransa nayo maze iminsi ndi kukiga ubu ni ukukivuga umugani wa Frank ni uvuga ngo jaruzeze nanjye ubwo reka nyikoresha hanyuma muraza kunkosora tangira rwose je suis de la province je suis de la province ndumva ariko ari byo ni byo rwose wabirangije cyane watangira rero wibwira abadukurikiye kuri mugoroba murakoze nitwa Twahirwa Ravanelli amazina nkoresha ni 27 Ravanelli ntabwo nahinduye izina hanyuma nkaba nkora TikTok nkaba nkora na video zisanzwe nkaba mbarizwa muri Day Makers Comedy CEO wayo ni Clapton Kibonke yego murumva ko ndi mu maboko me aracyabyibye kwa ngiye kumusereza nubwo ari bosi niwe muntu mu Rwanda uriya mugani utareba ngo izina ni ryo muntu nabwo byibushye ndagushimira ko bitabiriye ubutumire bwacu ubundi se mu buzima busanzwe usibye byo gukina comedy ubundi ukora iki ufite imyaka ingahe urafite nk'amatsiko kukumenya avuga ati Ravanelli ni muntu ki
mfite imyaka 19 ndi mu nzira ya 20 ikindi warumbajije ndi umunyeshuri nyuma ya komedi ndaniga nkaba ndo mvuka mu muryango w'abana batatu akaba ari njye mukuru ya ndumva ari ibyo ndumva nta kindi nibagiwe ubundi ke iwanyu niko mwese muganira kuriya niko musetsa kuriya cyane bo wenyine bimeze kuriya mu muryango wanyu abankurikira baracyari batoya ariko nabo mbona ariyo nzira ndetse mba mbona hari ibyo nagiye nkura ku babyeyi ese ubikora kuri video cyangwa n'ubu ngubu ushobora kubikora kuko hari njye nk'uko na bwa mbere naravuze ntaho ni disikane ni kano kadamu keza dika gakira neza nyuma rero babwira ko uri umuhungu navuga nti urabeshya twabigiyeho n'impaka n'abantu rwose ubigenza gute kugira ngo ubashe gukina kuriya ni ukuvuga ngo ukuntu nkora mfata sawundi y'umuntu wenda nkavuga ati se uyu muntu yabikoze gutya none reka nanjye ngerageze mu buryo bwanjye ndebe ko nabishobora ni ukuvuga ngo wenda nimba sawundi abantu bayumva njyewe wenda nkagerageza kuyishyira mu ma wenda muri acting nkora nyine mu buryo bwa TikTok nkoresha sawundi y'undi muntu ariko muri iyi minsi ndimo ntangira kugenda nkora video zanjye wenda iherutse kujyayo harimo sawundi y'indirimbo ariko gerageza gukora ibitekerezo bimvuyemo kuko nagiye mbisabwa n'abantu ati se uzahora ukora ibyawe iki n'iki ubu noneho banyitege ni ukuvuga umuntu akiri kuri mu minsi iza uzajya wandika wenda sketch zawe noneho uzikine ese niki kikugora cyane cyane mu buhanzi bwawe ikintu kingora bo ndumva ntago ari ibintu byinshi cyane kubera ko mfite ubufasha ababyeyi bampa mfite uburyo mbikura mu kazi nkora ntabwo nkorera ubuntu ndumva bingora ni ibintu rusange no kumva ese ntabwo nyine biratera imbere ku buryo wavuga ngo ndubaka inzu ariko uko iminsi igenda iza abantu bagenda babikunda kandi iterambere rirahari ntabwo mfite ingorane nyinshi cyane kuko n'abantu bakunda ibintu byanjye ndanabashimira yego ku batazi rero ku batazi havaneri nize kuzina ryanjye ndimo ndarivuga neza havaneri ravaneri numvise ko ari hafi kuzuza imyaka 20 ni umusore ni umwana ukiri muto cyane ufite impano nta bantu benshi cyane bagaragaye no mu myaka ntekereza ko no mu mateka abo twabonaga wenda ni twabumvaga kuri radiyo rwanda mu kinamico base banari n'abandi ariko kubona mu buryo bw'amashusho mu buryo bwa videwo ntabwo byakunze kuba amateka ntekereza kuri mu ba mbere b'abajene ese gukina nko kuri radiyo cyangwa se gukora videwo ubona bimeze kimwe cyangwa hari icyo ubona kigora cyane gute kujya gukina kuri radiyo no gukora videwo no kuri videwo cyangwa se gukora teya twajya imbere ya pibulike cyangwa se kuba wakora ikinamico abantu bakumva ijwi nk'uko twumva ikinamico kuri radiyo rwanda kuri wowe n'icyumba cyoroshye cyangwa se n'icyo gikomeye n'izi mpamvu mba gikomeye igikomeye wenda ndabivuga mu buryo wenda nka bubiri hari gukomera bitandukanye igikomeye kigaragaza ubuhanga ni kuri wenda sketch kuri teatre nyine wenda sketch imbere y'abantu ya public kuko ho ntago bari bukubwire ngo cut ongera usubiremo ho uba ugomba kugaragaza ikintu kiri direct kandi uba ugomba kujyayo witeguye noneho mu buryo bw'ifata ry'amashusho n'ubundi ubwo ni ibyo ngibyo nyine ni video gukora video nka gutya biravunanye cyane ku buryo nimba nibuka neza nka video mperutse gukora nayikoze nk'amasaha nk'atatu
abari ikintu kigoranye kugira ngo ufate ikintu ugihereza abantu mu mashusho meza nubwo bitaraba meza neza ariko ari yarahagije arahagije ndumva ari nibyo ngibyo biba bigoranye hagati y'ibyo bibiri buri kimwe cyose cya gifite nubwo ngo ukora bimwe n'undi ukora ibindi buri muntu wese aba afite ubuhanga ndumva nta murimo mpfa koroha nagiriwe n'amahirwe yo kujya ndasubiza n'ikindi cya radio yo kujya mu runana wenda n'ubwa mbere mbivuze nabyo biba bikomeye kubera ko ni mbese biba bisaba kuba uri active ibyo ukora nyine umuntu wumva ijwi avuga ati uyu muntu koko arababaye cyangwa uyu muntu arishimye cyangwa uyu muntu ni umunyamahane yego urumva buri kintu cyose kigiye gifitemo ibanga nta kintu cyoroha ndumva ari icyo nasubiza byose biba bikomeyemo ukuntu ariko hamwe n'imana tugenda tubicamo neza uko bikose abaduteze abadukurikiye mu kiganiro tumaze kugira abantu 366 ndabashimira cyane aravuze ati ndacyarwana ndacyakina ndakiga ubuhanzi ndacyabwinjiramo uko umusaruro uvamo ntabwo wanyubakira inzu ndumva dushobora kukubakira birashoboka kugira ngo uduhe nimero zawe we wazandika hano muri mesaje hanyuma nzipining hanyuma ubishoya wese turabona 300 nyamuneka wakohereza 3 wakohereza 5 wakohereza 100 tumuremere tumwubakire uyu mugoroba bavuga ati byigura mu kiganiro iwe mube hamwe n'abacu mbonye byibura amafaranga ashobora gusatuma nkora izo videwo zifite karite zishobora kujya muri za festival ubishoboye if you don't mind ushobora kwandika amazina yawe hano hasi muri comment na nimero zawe za telefone hanyuma tugakomeza ikiganiro ariko ababishoboye nabo bagenda bakohereza amafaranga ubushobozi bwabo kugira ngo byira tuvuge tuti mu kiganiro cyacu iwe mube hamwe n'abacu byibura hari umwana w'imyaka 19 tugize icyo tumarira kuri uyu mugoroba hanyuma dukomeze ikiganiro nanone kandi ntabwo umwanya ukabawandika murakoze nimero nshyizeho zanditseho izina rya Niyomukiza Aime ariko reka mpite nzishyira wazishyiraho nimero n'izina kugira ngo mbashe kutamba ipininga birahita binyorohera ni izo ngizo Niyomukiza Aime nyamuneka tumwubakire kuri mugoroba dukore ikiganiro abafite za World Meet abafite za Momo zo abo mu Rwanda nyamureka kuko uyu mwana ni umwana wacu umuvandimwe wacu arashoboye ubu se nk'ubu ngutunguye hari icyo ushobora kuvuga uti nshobora kutagira na kino kintu bigashoboka cyangwa bisaba kuri kodinga ni ukuvuga ngo ubu ngubu byangora kubera ko ntabwo ndi hafi y'ibikoresho neza kuko ubu ndi ku ishuri yego byansaba wenda kubanza gukusanya ibikoresho byadusaba nk'igihe ariko wenda umunsi wundi nzaba niteguye tuzajya live yose nyikore tujye tunayipostinga uko biri kose mfite videwo zawe zitandukanye kuri kandebe kuri YouTube niba hari uburyo umuntu ashobora kubona akantu runaka ashobora gusangiza abantu kuko duba bishoboka kugira ngo babone ubwo buhanga bwawe babone uburyo ukina uburyo bigoronzora uburyo ibintu bikora nizere kubyira ubuhanga bw'ibyuma nange byo kuvuga nkundire ntabwo byoroshye ku deplace ufite ibintu nk'igihumbi mu ntoki ubona n'ibyo umuntu aba yahishe nyine nk'icupa cyangwa ikirahure arihangana iyo umuntu iyo umuntu adafite umutekinisiye ntagira ntabona uko akora ibintu uko abyifuza ariko birakunda no kwiga narigaga ariko nta kintu nafataga mu mutwe oya ntabwo bishoboka gusa ibyo byagendaga naricaraga nkiga nkatanga
Look at boys who spend their time in the gym. Ngaretika. I've never seen a man who is a kanyama. No, six pack for who, God said. Let me tell you how it is. I've never seen a man with six pack who has billion, who's a billionaire. He's not there. Baba kumaba billionaire. There is no kanyama who is a billionaire. They're all broke. They're all walking on a boda boda. They're using taxi. You find them in the taxi park only like this. Whatever I have. I'm a guy who's going to get in the which four. They are. Hey, Gushari. I'm not going to come back. I'm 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 going to come back. Kuri airport ndimo ndareba ima kontineri yari asigaye inyuma biri eh uri ku kibuga cy'indege eh none mitongo icyo bita transfer money from Rwanda to Korea no se transfer ira mari minute ngahe mu kaya gatondaza kwanje ubu ndi mu kibuga cy'indege eh ubu mfite breakfast y'amafaranga mu ntoki kandi na madorari biraza kutugora ndimo ndabona ama kontineri ku ruhande rwanje So, muramwiboneye rero Havaneri umunyempano umusore ukiri mutoya muhanga mu gukina cyangwa se guseka mu cyamukirwa nabo na comedy bazita gute
sinzi jambo nakoresha mu Rwanda urwenya urwenya bigufata igihe kibari cyo kugira ngo wicare zirantuza zose zifate mu mutwe kuko urabona harimo uburyo ukinisha umubiri wawe ubyo ukinisha amagambo kandi bikajyanira ira sinko bitanira body language uburyo ukoresha geste zawe bigusaba nk'igikingana iki ikibazo cya connection reka turebe ko ngira kugaruka niba udukurikiye niba ugihari nshobora kongera kwakira wi ndakumva bari batangiye kumpamagara kuguhamagara okay nyamureka abantu kumuhamagara muwe muretse gatoya memretse ndacyaha ikazi rero abantu bari muri Sweden abantu bari Norway abantu bari oh my god mu Budage yes tabona agarutse yego no ubikaita gikora cyo nayaga bibona nange kera nkikora kuri radio utangira nk'ikiganiro muramo kugwamaga niwe ndimo kuri radio kandi ramo kunyumva Eh na kundi. Cera arakunukise kumbaho nari narwaye none ndi coding ikiganiro cy'igitaramo ngishyira kuri radio. Ndagisiganye ngwaze gukica kuri radio. Ndanone nari mu nzu ndyamye ariko umukozi wanjye akabazi ko ndi ku kazi arimo aranyumva. Ugaza mu nzu yicara muri salon ryama bien muri position kwa ko nicara muri salon nyine aranyigana. Ndangije ntuka mu cyumba ninjira muri salon. Yambonye yakubise radio hasi abirukanga vuze induru kigera muri Kigali ano atangira kubasibasa ngo ni muri gutusha kuri muri radio kandi ukabiri hano mu rugo akazariye baradio kandi akanandira mu maso gutya nkaho nkubonye diamond ese ntabwo bigize bagutereta wenda cyangwa se ngo abantu wabe nka kure nk'agatenge bigize ugerageza kujya mu muhanda ukabapfa nkaho ukagira nk'ahantu kure wenda akabantu bagutereta cyangwa se babone ko bafata nk'umukobwa ok ibyo byari nko mu byumweru nka bibiri bya mbere kuko na Clapton nawe ubwe akirimo amfasha nawe yiyumvaga ari umukobwa ntabwo yari abizi ko ndi umuhungu ariko ubu ngubu we bwa mbere amenya yumvaga ko ndi umukobwa noneho nyuma baramubwira ati ni umuhungu nawe abijyaho impaka nk'uko wabivuze kugeza umunsi nyine twavuganye arabimbaza ndamusobanurira ariko ubu ngubu bimaze kujya ku murongo maze kuba umuhungu usibye ko abafana bambwiye ngo mu byo ukora nta bwanwa dushaka nicyo kintu bambujije banza n'Imana yarabumbiye ntago buri nta gahunda ihari ariko ubundi bwa hahandi hubwo burahari cyane aho ni uko ah nange kusetse nkaho usubiza oya oya yo comment karibu nzaza ni komedi nkwemeza twakira ibibazo by'abantu bake kuri muri commentaire hari undi nawe ni umurundikazi w'umuhanga cyane ndifuza kuzabahuza kuko nawe ni umukomedienne cyane nabavuga ibintu byiza cyane kandi asetsa yitwa Joel hari n'undi witwa abarundikazi nabyo benshi cyane munsi wanditse rabasa ngo kuki ukunda gukina hore z'abadamu cyane ese niko wenda zinizo zoroha kurusha iz'abagabo cyangwa wenda ari iz'abagabo niza cyangwa iz'abagore cyangwa abakobwa ni hezi bitandukanira ni izihe zoroha ni izihe zikomera kuri wowe watugira icyo tubwira kuri icyo njye nkunda gukora ibyo abantu bakunda kuko bwa mbere na video yanjye imenyekana nari ndimo nigana Kankwanzi urumva abantu bamaze kubimenya cyane niyo yamenyekanye niyo yatumye abantu bamenya
kandi burya ntabwo ahereza umuntu ikintu adakunda ubwo nimba abantu bakunda nambaye igitenge bagakunda kumbona mu gitenge hari n'igihe nkora video niganya umuntu w'umuhungu cyangwa w'umugabo umwaka avuga ati yego irasekeje ariko mukunda wambaye igitenge ubwo rero ngewe ngafata iriya myenda navuga ko ni myenda y'akazi ni myenda nkoresha mu kazi nta musimbo bagufashe mu kugira gutwenda tw'umuntu mu rugo bagakubisemo oya nubundi kuko bo barabimenyereye kuko nubundi nkora ari bo bandeba iyo nshaka ikintu nibo baba bari kumfasha wenda niba nkeneye ikintu cya hafi ntuma wenda nka murumuna wanjye cyangwa mushiki wanjye ubwo nyine urumva bo bamaze kubimenyera gusa mbere nibwo Petit Frere yajyaga ambwira ati ko babisamureka nayo yo kuturokuye ukabona ko tugize ikibazo cya network murako mujye mwihangana bigenze gutya mugume kuri telefoni zanyu cyangwa se kuri computer zanyu cyangwa se mugume ku maradiyo yanyu reka turi ko tujye kumwakira ariko anatanda niba bishoboka mushobora twashyize na nomero ze hasi ni 0 7 4 8 6 3 3 9 4 yanditse kwitwa yo mukiza eme mubishoboye rwose tumurabire twohereze make 5-10% ibihumbi icyo mushaka kugira ngo byibura tumunezeze kuri ino kuri iyi weekend mu kiganiro iwe mube hamwe n'abacu nshobora kongera nka guhamagara kugira ngo ndebe ko bikunda twongere tumwakire n'umujene w'umukometiye agaragara kuri TikTok cyane cyane mu biganiro bye akora cyangwa se muri za sketch akora aha karibu nanone merci bari kumpamagara by'akazi birakomeye umujyi wabufashe yes uba ufite mama na papa yego mama ni kwigishwa uko utega igitambaro neza ku buryo abakobwa benshi batarishobora ubigenza gute nukuvuga ngo hari ibyo urumva hari ibyo namusabye ngo anyereke naramubwiye ati se babigenza gute ni nawe wamfungiye umunsi wa mbere nkora yaramfungiye numva arawubannye umutwe neza numva ugiye gucika yes naramubwiye ati oroshya anyereka nyine uburyo bigenda no n'uburyo nyine anyereka uburyo iyo bigiye kugenda gutya ufungira ahangaha ndanamushimira ku masomo niwe wanyeretse nyine ntabwo byabonye abakobwa bafitemo za plante byabashyuhe bagashingamo nk'ikaramu we ntabwo ujya bigushyuha rimwe ngo wumve wagira ngo ukubitaho nk'agashyi mbita mpozinga kuko urumva ntabwo menyereye kwambara ibintu by'ingofero cyangwa iki gutyo ubwo iyo numvishe bishyushye nkuramo kuko burya ntabwo nabaye ibintu byiza ejo ntazagaruka ngo nazizo mutwe n'iki byose ibyo abahanzi bahoramo utuntu nk'utwo nigeze kujya muri Cameroon muri fashion show yaho ariko nanakoze imyenda muri satin Cameroon harashyuha cyane muri Februari habashyushye cyane nka 40 nambitse amandika abaye imyenda kubera ko ari satin itiba amazi bafataho kuyikuramo byabaye ikibazo dufata amasizo tukaza dukata byabashyuhiye ni iki wabwira aba babyeyi bumva ko ubuhanzi ari inzira y'uburara inzira yo kuraruka ese ikibazo wenda gikurikije icyo ngicyo ni iki cyatumye ukomvenka ababyeyi bawe bakavuga bati mwana wacu rwose kuri ubuhanzi ikintu wenda nabwira ababyeyi bari ku mwana nyine yerekane icyo ari cyo bo kumubwira ati ugomba ube dogiteri ugomba ube umwubatsi ugomba ubuyongoyo ahubwo bamureke yerekane icyo ari cyo kuko tuzi ko n'abantu benshi komedi itunze kandi komedi ni akazi
ikindi cyatumye rero ababyeyi banjye bemera yego bibaho mu masegonderi nakundaga gukina amasketch cyane kuva nka senior 1 senior 1 igihembwe cya kabiri nibwo natangiye kugeza senior 6 noneho rimwe na rimwe bakababwira ati umwana wanyu akina iki gutyo noneho hari n'igihe byigize guhurira na direte yanjye zitameze neza ati karabaye sasa barambwira ati ibintu urimo ibintu wihaye ibintu wigize ngo urimo urashaka gushimisha abantu twebuka tubabaza nyine bibi kibazo ariko baje kugera aho ngaho barabyumva nanjye bimpa task ikomeye yo kuvuga ati nkunda comedy nkunda acting yes turi kumwe na yes ubwayo ari ikintu nkunda ni ukuvuga ngo kuri urwo ruhande nitwebwe urubyiruko te yego ibyo dukora ntago bibangamiye amashuri cyangwa tugira tugana ku musozo ese waba watangiye kwakira message za momo cyangwa zirasoma momo cyangwa zirasoma reka ndebe namaze kwakira nakiriye imwe yonyine yego abantu 226 koko nyamureka mugerageze niki wabwira urubyiruko abadukurikiye abakiri batoya cyangwa se abajene mu myaka yawe ku byerekeye kubangikanya cyangwa se ubuzima bw'ubuhanzi uri n'umunyeshuri ni nk'izi nama wabagira kugira ngo byose hatagira kimwe kigonga ikindi uriya mu buzima umuntu yewe umubyeyi yarambwiye ati umuntu ashakira ahantu hose kugira ngo umuntu abeho neza nta kintu ugeraho utavunitse ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere netiwake irongera bizanye turagira ngo tugende tugana ku musozo turi kumwe n'uyu muhanzi ukina komedi yego bari kumpamagara cyane sinzi ikibazo gihari nari ndimo mvuga ngo ikintu cya mbere ni intego wowe ufite mvuga ngo mfite intego y'iki n'iki iwacu nibo bari kunyishyurira kugira ngo nzabe uyu ariko nshobora kuba uyu nguyu ndi n'uyu nguyu wenda urugero dufite rwiza ni Tom Close ni docteur akaba n'umuhanzi kandi byose arabikora tukabona ni ibintu biratanga umusaruro kandi ni abereye abantu benshi urugero nanjye nishyizemo ntikuyemo ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere ugomba ni ukumenya kubifatanya ariko ni ukuvuga ngo ubuhanzi ntabwo ari ikintu cyo kujyamo cyane ahubwo ubuhanzi ni ikintu cyo gutanga ni ikintu cyiza navuga ngo cyari kimeze nk'umutwaro ni ukuvuga ngo mu ishuri nutsindwa baravuga ati wa muhanzi wacu nta kintu yatwemeza ni umuswa mu ishuri ni ukuvuga ngo aba ari ikintu kuvuga ngo sinzi uko ndi bubisobanure barimo bampamagara nta kibazo narimo nkubwira ati ndagushimira sorry go ahead so nta kibazo pardon narimo mvuga ko umuntu niwe umenya nyine icyo ashaka kuba cyo ndetse n'ibyo urimo ukamenya uburyo bibyaza umusaruro ya n'ibyo ndagushimira rero Bwana Twahirwa Havaneri kuba witabiriye ubutumire bw'ikiganiro iwe mube hamwe n'abacu hano kuri Instagram tuzakomeza nzongera none ngo uhamagare ubutaha ndetse kuzankundira kugira ngo tuganire ndifuza ko abanyarwanda bamenya ubuhanzi bamenya abahanzi bamenya ibyo abahanzi kuko abahanzi abenshi bazi ko guhanga ari ukuririmba ariko hari ibintu byinshi cyane byinshi cyane ndagushimira rero ku mwanya wafashe kuba witabiriye ukanankundira kuba nagutumira
ikindi ushimira ababyeyi bawe cyane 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 na management team yawe kibonge n'abandi bose muri kumwe muri team yanyu uti arabaramusa cyane. Na ndumva nta kindi kintu kizaba kiri kwihuta mu Rwanda bakomeza gutera inkunga kuzamura urubyiruko bakifitemo impano n'ibindi byinshi navuga byinshi ariko nakoze cyane. Urakoze cyane ndakwifuriza weekend nziza umugara w'abarundi nakagaruka kuzumva none nongeye kugusaba ikindi kiganiro wakoze. Urakoze. Ikiganiro iwe mube hamwe n'abacu naha tugisoreje tuzakomeza kuganira n'umushyitsi uyu munsi ejo nk'aya masaha mwari kumwe na Dadi de Maximo Mwicira Mitari.